tugeze muri uwo mwanya mwiza rero aho twiga guteka ibiryo bitandukanye cuisine zitandukanye ibiryo byaba bito n'uko biba bidekoye tukumva twifuje kubirya tukumva natwe gato tubashaka kumenya kubikora mu rugo uyu munsi rero turi kumwe na chef Jean Baptiste agiye kutugisha guteka iki chef amakuru meza meze neza turakomeye nta kibazo uyu munsi tugiye guteka iki ndabona dufite ibintu byinshi hano tugiye guteka ifunguro twise chicken wings tukaba dufite accompaniment yitwa pomme sautée à l'ail tukaba dufite n'inkoko nkubwiye inkoko amababa yayo hanyuma tugiye gutegura na brochette y'inka dukunze kwita mu cyongereza beef brochette hanyuma accompaniment akaba ari pomme sautée nanone uyu munsi abakunzi b'inyama turi kumwe ubwo tugiye gutangira guteka rya funguro ryacu twise chicken wings tukaba dufite na brochette y'inka bakunze kwita beef brochette tukaba dufite accompaniment yabyo yitwa pomme sautée à l'ail mu rwego rwo kugira ngo twitegure neza cyangwa se ifunguro ryacu riryohe ni ngombwa ko tubereka ibintu bigize iri funguro kugira ngo ryitwe chicken wings pomme sautée à l'ail cyangwa se beef brochette pomme sautée à l'ail tugiye kubereka ingredients dufite cyangwa se ibikoresho tubwifashishe muri rya funguro ryacu dufite ahangaha chicken wings ariyo mababa y'inkoko dufite hano brochette y'inka ndabiza abantu mwese mukunda kujya gusohoka mugiye gushaka brochette maze kubereka rero ikiribwa nyamukuru inyama kuko inyama nicyo kiribwa nyamukuru ku ifunguro ryacu ariyo mpamvu twayise izina ryitwa chicken wings tugonya tukita brochette y'inka kubera ko ibindi biza biherekeje izo nyama tugiye gukora reka rero mbereke ingredients zindi zigomba kujyana n'irifunguro twateguye dufite amagi na amagi ayariyo yose singombwa amanyarwanda cyangwa se amapondeze tukaba dufite ibitunguru by'umweru dufite na kokombre dufite persil dufite tungurusumu twaseye cyangwa se twasekuye dufite reti abantu bakunze kwita salade dufite kindi karoti ibi tuberetse akaba arizo ingredients tujya gukoresha muri iri funguro ariko sizi zonyine ahubwo dufite n'icyo twise ibirungo dufite ikirungo twita soya sauce dufite ikirungo bita chicken masala dufite ketchup dufite umunyu dufite amavuta dufite white pepper dufite mayonnaise none dufite margarine ikindi dufite kibe magi dufite n'ifarini dufite n'inyanya dufite avoka ndetse dufite n'ibirayi ari byo tuza gukora mu ya pomme sautée à l'ail ubu tugeze mu rwego noneho rwa icyo twita mise en place mu gikoni mise en place turayihera kuri za nkoko mayo y'inkoko murabona afitemo ingingo eshatu muri izi ngingo eshatu niho dukata dukoresheje icyuma turakata inkoko hanyuma aka k'inyuma gasaguka turagakuraho tugashyira ku ruhande ntabwo kaba gakenewe dukeneyemo izi nyama uko ari ebyiri n'izindi zose niko turi bubigenze aka ku ruhande turagakuraho tumaze kuzikata tujye gukora icyo bita kuzikura ku mifupa ariko raduhereye aha ku mutwe hejuru dukatisha icyuma gake gake
hanyuma tumanure ya nyama n'intoki dushinzeho urwara kugira ngo ya nyama ive ku mufupa neza. Urabona ko inyama ivuye ku mufupa inyama ikagikwaye. Zose turazikura ku mifupa. Chicken wings mise en place yayo tukaba turayibonye ikabirarangiye. Ubu tugiye gukora mise en place y'ibirayi. Ibirayi mu rwego rwo kubiha forme dushaka ntabwo tubihata, ntabwo tubifata ngo duhite tubihata, ahubwo turabikata nk'uku bidahase mu rwego rwo gushaka forme dushaka. Turagikatamo inshuro enye. Tumaze kubona ibirayi tugiye kubihata, turahera ahatoya tumanuka gutya mu rwego rwo kugira ngo ubibonye abikunde mbere y'uko abirya bimutere apeti. Tugeze mu rwego rwo gukora mise en place y'igitunguru ariko dutegura salade igenda kuri za commande zacu, ariyo chicken wings, pommes sautées arai ndetse na beef brochette pommes sautées arai. Turagiha forme ya ankibe ku bantu bazi kibe magi ukuntu ikozwe, niyo forme tugiye kugiha ariko gitoya. Tumaze kubona igitunguru cyacu turagifata tugisubize ahangaha. Bya birayi tumaze guhata tugiye kubitogosa, ubwo turacyari muri mise en place ku muriro mu mazi menshi. Ibirayi tukaba tugiye kubitogosa iminota 15. Turashyiramo umunyu buke. Dufite angaha karoti, aberetse karoti tugiye kuzitogosa mu mazi menshi iminota 3. Mu gihe dutegereje ko karoti ziboneka, mu gihe dutegereje ko bya birayi twatogosheje nabyo biboneka, ntabwo turaba duhagaze tubirindiye, ahubwo turakomeza dukore ya mise en place tutarakora. Tugeze kuri kokombure. Kokombure nayo turayikuramo izi mbuto zirimo z'imbere, nayo turayikata ankibe nk'uko twakase cya gitunguru. Hanyuma twongere dukate inyanya. Inyanya nazo turazikata muri ya forme twakasemo igitunguru ndetse na kokombure. Kuko nababwiye ko karoti tuzitogosa iminota 3, tugiye kuzikura mu mazi ashyushye tuzishyire mu mazi akonje mu rwego kugira ngo zidakomeza gushya kandi dushaka ko zidashya cyane. Turazirekeramo nibura umunota umwe. Turakomeje na mise en place ariko ngiye kubereka noneho uko chicken wings zikorwa. Tugiye kuzikora icyo bita marinade, wenda mu Kinyarwanda navuga koroshya inyama cyangwa se kuziha ubundi buryohe runaka. Marinade turayikora twifashishije cya kirungo naberetse cyitwa chicken masala. Turakoresha wa munyu naberetse mu rwego rwo kuyishakira uburyohe. Turakoresha ya white pepper naberetse dushyiramo gake. Ikindi tuza gukoresha ni soya sauce. Turashyiramo na tungurusumu ziseye cyangwa se zisekuye, noneho tugiye kubivanga. Murabona ko inyama ihinduye ibara. Tugiye gukora buryo ki butuma izi nyama zacu zitinjiramo amavuta kuko tuza kuziteka amavuta menshi. Tugiye gukoresha agafarini, turaza gushyiramo igi. Si ngombwa umweru cyangwa se umuhondo. Tumaze kubishyiramo turabivangavanga nk'uko twavanze mbere tukimara gushyiramo bya birungo. Turacyakomeje muri cya gikorwa cyo kugira ngo amavuta ataza kuzinjiramo. Tugiye gukoresha iki rero? Tugiye gukoresha ya ingredient naberetse dukunze kwita chapelire.
noneho turafata ya chicken wings icishe muri ya chapelire. Turafatisha intoki tugenda tuyegeranya neza dukanda gake gake kugira ngo hatagira umwanya na muto usigara ya mavuta yaboneraho urwaho agacamo akinjira muri ya nyama ubuturi mu rwego rwo kuzitira amavuta. Noneho tumaze gupana ya nyama ngo itaza kwinjiramo amavuta. Igikorwa cyo kuyipana ndetse na mise en place yayo noneho irarangiye ubungubu. Igisigaye nuko tuza kuyiteka. Mu rwego rwo kugira ngo rero tuze kunoza ya mirire yacu myiza twashatse byaberaye mbibutse ko nabitogosheje iminota 15. Iminota 15 irarangiye tugiye kubikura mu mazi twabitogoshejemo tubiminine twongere tubiposhe mu mavuta. Mu rwego rwo kugira ngo tube dutegereje amavuta ashyuhe tuze kubishyiramo amavuta ashyushye tugiye kuba dukora mise en place noneho ya brochette. Ni byiza ko tubanza gushyiraho ndimu ubu noneho ya brochette tugiye kuyishyira ku cyokezo. Ni byiza ko mbere yuko wotsa brochette ubanza kureba ko icyokezo cyawe kimeze neza. Bibaye byiza cyaba ari aluminium nk'iki ngiki brochette nayo turayisiga amavuta mu rwego rwo kugira ngo itaza gufata kuri ka gatanda kacu mu rwego rwo kugira ngo ya brochette ishye neza. Si byiza ko tuyotsa ku muriro mwinshi. Icyiza cy'ikoranabuhanga turagabanya umuriro rwose ishye neza nuyirya wumve ko yahiye kandi imeze neza nta vumbi nta mwotsi imeze neza cyane. Za karoti twatogosheje ya minota 3 nazo tugiye kuzikata tuziha forme ya cya gitunguru na kokombre ndetse n'urunyanya. Tumaze kubona za karoti zikase nazo ankibe. Sasa noneho ubu tugiye guteka byimbitse. Mise en place yacu irarangiye nkuko nababwiye ko tuza kuziteka mu mavuta menshi. Niyo mpamvu tugiye gushyira amavuta kuri iyi panu menshi. Turindireho gato amavuta ashye. Iyo amaze gushyuha dushyiramo za chicken wings ugiye dutegereje ko chicken wings zishya turaba tutegura ya salade noneho nayo tuyihisha kuko nibyo kurya nabyo dushaka ko bishya kugira ngo bize kujyana byose bihuriranye nta na kimwe gisize ikindi. Dufata bya bitunguru byakase twakase ankibe. Dufate kokombre twakase ankibe tubivange ndetse dufate na za karoti. Tumaze kuvanga ibi ngibi turafata amavuta huile d'olive dushyiremo make cyane hanyuma dushyiremo umunyu muke cyane. Nanone tumaze gushyiramo ibi ngibi rero tugiye gukora sosi y'iyi salade. Turafata mayoneze shyiramo ketchup hanyuma dushyiremo vinegre tubivange turayifata tuyishyiremo hano tumara kubishyiramo turabivanga mu rwego rwo kugira ngo inyanya zitaza kwangirika. Si byiza ko tuzivanga n'ibi byose twavanze tutaragera ku gihe cyo kwarura ifunguro ryacu. Ubu kubera ko ifunguro ryacu rigiye kuboneka niyo mpamvu za nyanya ngiye kuzishyiramo nyuma y'ibindi byose mu rwego rwo kuzirinda kwangirika kugira ngo umuntu ugiye kurya ifunguro azirye zikiri fresh yumva zifite guhe yazo. Zatwe n'inzi iyo imaze gufata irangi hasi hepfo turayihindura yafashe irangi
kugira ngo no hejuru ahatageze amavuta hashe neza mu gihe dutegereje ko za chicken wings zacu zishya neza ndetse na za pommes sauté bitetse bishye neza ndetse na ya beef brochette nayo iboneke ni byiza ko tuba dutegura isahane nkuko mubizi isahane igomba kuba yogeje neza ngiye gufata ya areti nigeze kubereka muri za ingredients bakunze kwita salade niyo turi bwifashishe mu kudekoza isahane yacu tafata margarine dushiremo ahangaha muri chicken wings kurenge dufate margarine dushire muri pommes sauté ya tungurusumu nanone iseye turacyayifashisha niyo tugiye kongera gukoresha kongera uburyohe ndetse na ya presire turakoresha aluminium dufunga hamwe twakwinyama umufupa turahafungisha papier aluminium mu rwego kugira ngo ayifate rwose ayirye si ngombwa kwirirwa akoresha ifurusheti arafatisha intoki rwose atamire ashyire mu kanwa agafupa agashyire ku ruhande bitarinze byamugora tugiye guteguraho ya pommes sauté nayo ni byiza ko tuyishyiraho mu rwego rukurura appetit bituma umuntu ubibonye abona ko rwose ari ibyo kurya bimeze neza murabona ko ibyo kurya byacu bibonetse iyi akaba ariyo twise chicken wings pommes sauté arai tumaze kubona ya chicken wings yacu pommes sauté arai tugeze kuri ya funguro rindi nanone beef brochette pommes sauté arai brochette zacu zikaba zirabonetse ndetse na pommes sauté arai beef brochette pommes sauté kabirabonetse chicken wings zero zacu zatunganye zirasa neza ziranahumura ziriho n'amakureri menshi atandukanye mu yandi magambo ntabwo nzi ukuntu biri buze kumera uyu munsi rero nanone ndi kumwe na Pamela Ikirezi akaba agiye kudufasha kumva niba koko biryoshye niba umunyu wakoze cyangwa se hari ibitagenda Pamela hamakuru ni meza uratubwiza ukuri niba nta munyu niba nta rusenda n'ibintu byose bivugishwa ngiye kubirya mbabwiza bon appétit ukunda urusenda duhere kubirayi urumva ibirayi bimeze gute biraryoshye oh my god biraryoshye Pamela ubwo naguri muri akabya ifunguro rero mwabonye ko byoshye no kuritegura ni ifunguro wategura mu rugo ukarisangiza inshuti zawe abaturanyi abavandimwe cyane cyane ko wabifite fete ndakurahiye abashyitsi bawe bemeje bon appétit